niba imyaka maze hano mfite mapatante mfite ama TVA mbishyura dore machine IBM nibyo biheraho natwe twibaza uburyo badukoraho igikomisiyoneri urabona muri copacom bacuruza ibishyashya barihenze cyane twe tugacuruza okazio byakoze turi imbere y'urugo turi mu isoko rya darwa bireke kudukoraho igikomisiyoneri Aba ni bamwe mu banyamuryango ba koperative Adarwa bafite amakioske abarizwa mu kibanza cy'iyi koperative bavuga ko batunguwe n'icyemezo cyafashwe n'ubuyobozi bw'iyi koperative bavuga ko ngo babonye amatangazo abagwaho basaba ko bakagombye kwisenyera ya makioske ibyo barimo gufata nk'akarengane ndetse no guturwa mu gihombo bakavuga ko ibi ngibi barimo gukorerwa ari akarengane ndengakamere ndetse bakanavuga ko ngari nk'igikomisiyoneri barimo gukorerwaho ngo giturutse kuri koperative ngenzi yabo iyo ikomeje ibikorwa by'ubwubatsi bikaba bikekwa ko ngo bashaka ko basenya ya makioske bakaba bajya gukodesha inzu zabo zidafite abazikoreramo Nibyo biheraho natwe twibaza uburyo badukoraho igikomisiyoneri bafite inzu mbi mbizi zifite n'ibyari hejuru ku nzu kuki zo batazimuye ahubwo bari kubaka neza kugira ngo babone iki uburyo bahakora copacom barubatse bageze no mu kibuga n'ubu ngubu naka kanya ugiyeyo wasanga barimo bakorera bashyizemo bakanisha bose nimwo birirwa kandi barahakodesha none twebwe ni gute twaba turi ku murongo umwe ntitwagiye munsi yabo none barangiza akavuga ngo nitwebwe ngo nibadukuro kandi ikindi izi nzu zacu ni inzu zigeze nko ku nzu nka 50 nizo bari kuvuga ngo ziveho zonyine izi nzu zonyine inzu 50 niba atari ishyari niba atari ukudukoraho igikomisiyoneri nizo ziri mu gishanga nta hantu duhuriye n'igishanga n'abayobozi bazazi babirebe nibasanga mu by'ukuri kuko turi mu gishanga tuzahava nta hantu duhuriye nacyo byonyine hari n'urugo inyuma rudutandukanya igishanga rukadutandukanya isoko n'igishanga kandi turi imbere y'urugo none se buri duka ringana gutya ubu ndaje mbere yatereka uyu munsi ese waba wungukaho wakunguka amafaranga angana gutya mfite ama TVA mfite ama banke njye mfite ama credit ya banke kuva ko mubona itwazanye ubwabo bari kudushaka hi kose twe turashaka ubutabera buturengana Ibyo ni amafakture baduha izi ni zo dusoreraho IBM baziduhaye bazi ko dukorera mu bishanga imisoro yose ishoboka ubuse imashini bushyashya bari kuduha bazi ko dukora mu gishanga tuzabikoresha iki baratwangaje vrema ni ukuri pe nta n'impamba ntidafite n'aho tujya ubundi ikibazo gihari ni icya copacom ibifitanye n'inkamba n'inkinuza nka darwa baba babifitanye nk'inuza n'inkababyara mbega baba bafitanye ibibazo n'ingabakeba twebwe tukabigenderamo twebwe abaturage urabona muri copacom bacuruza ibishyashya biba bihenze cyane twe tugacuruza okazio byakoze wasanga wenda risike ziba zirimo ari uko abakiriya bamwe baza kwigurira ibya makeya nk'ubushize baraje inzu zari zirimo inyuma barahasenya bavuga ko ari mu gishanga ariko hano baraharetse babona nta kibazo kuko nawe urebye uzi kwitegereza nk'aha ngaha na hano na hariya hose ni kimwe ibyaguterera ha cyaguterera hariya kikaguterera na hariya hose nyine nawe urebye murabona ni ikibazo nese nimba umuntu ari kubaka ahantu hameze nk'ahacu twebwe akatubwira ngo ni mu mazi kandi bo bagiye kuhubaka urumva atari ikibazo n'akagambane kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'iyi koperative ari nawe washyize umukono kuri iri tangazo bwana twagira Yezu Tade ibyo nawe asaba ko bakagombye kurenganurwa aya matangazo yo twayashyizeho ku busabe bwa ikigo cy'igihugu gishinzwe nibaza ko ari REMA gishinzwe ibidukikije aho twatumiwe na RIB kugira ngo dusobanure iby'uko aya mazu yagiyeho yaragenda abisobanura basobanura ko aya mazu yagiyeho mu gihe twimukaga tuza aha ngaha muri 2004 abo bantu baje hano ari uko tuje aha ngaha kubera ko baje bacuruza ibintu bigendanye n'ububaji badukurikiye bacuruzaga imisumari amapata yose kuri ibintu bigendanye n'ububaji nagiye muri RIB ndabibasobanura ariko basaba ko babisabye na REMA ko tugomba kuza tugafunga aya mazu kubera ko ngo ari mu gishanga ariko wajya kureba ukabona tumaze iminsi tuhari ariko niba aricyo cyaba cyaramuwe ntabwo twasuzugura inzego wenda igikomisiyoneri icyo ntabwo nakivuga kuko ntabwo nzi ntabwo mfite puruvu yacyo ariko sinzi niba mwageze hariya urabona ko umurongo ari umwe bo ibikorwa birakomeza ndetse barimo gucukura
imiferege barimo kubaka amabuye umurongo numwe rero yibona yenda hano baza kuhakura ari ariko abana nta kibazo bafite ngiye nje ndimo kwibaza ariko nta gikomisiyoneri nzi ariko cyane navuga nuko utukiyoske turahangaha turiho kuriva muri 2004 turi kumwe na ziriya nzu ubona ziri hariya barimo kubakira ubona barimo gusa naho bazishakira imiferege ijana yo ijana amazi bakoresha n'ibiki byose nakabaye mvuga rero niba twakabaye tuvaho hano byakagombye kuba bigenda nabi ya niko nakabaye mbyumva ariko uyu munsi ntago ariko bimeze kuko turasabaga gukuraho ariko abandi baracyari barimo barumva kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'ikigo cy'igihugu gishinzwe kurengera ibidukikije REMA badusaba ko twakagombye kuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ariko inshuro zose twagerageje gushaka ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ngo butubwire icyo bugiye gufasha aba bafite aya makiyosike ibyo bafata nk'igihombo batuwemo nitwigeze tubasha kubabona bivuze ko ubwo bazagira icyo badutangariza kucyo bagiye gufasha abantu bafite aya makiyosike asaga 50 barimo gusaba kwisenyera tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Gisozi ko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi Permis de séjour ni cyangombwa kikwemerera kuba waba muri Congo kigaragaza yuko ufite akazi ukorayo ubu rero ntago tukibona uko tugemura ibicuruzwa byacu ubwo tukajya gufata ku madorari muri Monesco aba ni bamwe mu bakora uburaya bwambukiranya imipaka mu murenge wa Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda kuri bavuga ko kujya hakurya y'imipaka bisigaye ari imbogamizi zishingiye ku byangombwa nk'uko babivuga ubundi imbere twarakoraga neza ariko hajemo corona kamema akazi kahise gapfa nago batwishyura mu mashiringi batwishyuraga mu madorari no mu mayero imbere twarambukaga bafite amarangamuntu abadafite amarangamuntu yemereye kwambuka kuko hari imirenge bayemereye kwambuka abadafite amarangamuntu bagashaka marese pass corona ibaye nka igenjeje gake haza itegeko ryuko tugomba gushaka marese pass twese turayashaka ubwo nyuma aho umutekano utangiye kuba muke bati ni permis de séjour ubwo rero urumva udafite ubushobozi bwo kugura permis de séjour y'amadorari 40 ntago yambuka ubwo rero urumva imbogamizi turazifite papuro ugura muri Congo permis de séjour ni cyangombwa kikwemerera kuba waba muri Congo kigaragaza yuko ufite akazi ukorayo ubu rero ntago tukibona uko tugemura ibicuruzwa byacu ufite permis de séjour ariko ubutayifite se wakwambukuta ubwo tukajya gufata ku madorari muri Monesco basaga ubu imipaka irafunze ntago ari ugupfa none se iba umukongomani yarazaga akaduha nk'ayo mafaranga ubu ntibacyambuka kandi natwe bukwambuka bisaba permis de séjour turahombye cyane yatugezeho ingaruka twajyaga muri ko mu madorari ngo nyamara nubwo bakora uburaya batabukora babukunze ubwo biterwa n'indonye ngo bakuramo ngo buraya ni ikintu kiruhije ni ikintu uryamana n'umuntu utabishaka atari uko ubikunze cyangwa ngo wishimishe ahubwo uri kugira ngo ubone indonke muri make rero umwuga w'uburaya ni igihe ushobora kuryamana n'umuntu abe mwiza cyangwa abe mubi kubera ko yaguhaye amafaranga kuko uyu mwuga nta kiza kirimo ni inda zitateganyijwe ni sida abatakuyemo sida bakuramo ubundi burwayi n'abajya mu kabari bakabakubitiramo amacupa nabahura n'abagizi ba nabi nijoro nta kiza kiwuri mu uyu mwuga iyo umubwiye ngo nyishure hari igihe yanga kukwishyura akakubwira ngo wampaye nyine igiciro muva kuri rabamba mwakivuganye mwamara kukivugana mukagenda niba mugiye mu rugo mukajyayo wamwishyuza akabyanga kanga kukwishyura Rwanda rw'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC Dr Basile Ikuzo umuyobozi ushinzwe ishami ryo kurwanya sida avuga ko abakora umurimo w'uburaya iki cyiciro gikurikiranwa by'umwihariko guhaga bamwe imibare y'ubwandu bushya bwa virusi itera sida imbogamizi zo ntizabura mbaga ngo tumenye ngo ni bande bagiye se bagaruka n'iki ese ni bagaruka babasha kwipimisha imbogamizi zo zirahari kubera ko ntabwo yenda ntabwo ngo tubashe kumenya ngo ni bande bagiye bande bakoze uburaya niyo mpamvu twe buri gihe twe tugerageza nk'ingamba twafashe kuko tuba tutazi abo bantu bambutse tugerageza buri myaka ibiri hari savey dukora zo kugira ngo tumenye abakora umwuga w'uburaya banganitse mu gihugu cyacu ese imyifatire yabo imeze ite ese babona serivisi mbese tukagerageza byibuze guhora twiyapudetinga buri myaka ibiri
kandi abo tumutegereza no kubashyira muri programme kugira ngo tubashakishe bari bose aho bakorera tukabashyira muri programme kugira ngo tubakurikirane kuko bo bafite uburyo tubakurikirana by'umwihariko ntabwo tubafata kimwe nk'abo twita population générale avuga ngo bo turabakurikirana byaba na ngombwa tukabara tunabapima buri mwaka ibyo byose bidufasha gukomeza gutresinga ku buryo transmission yiga hagati yabo cyangwa transmission ibera hagati mu bakora umwuga w'uburaya tugerageza kugenda tuyikatinga mbese ntabwo ko tubaba hafi cyane ugereranyije n'indi population kuko urebye mu bihe byashize twari dufite prevalence iri hejuru ya 40% ubu tugeze kuri 35% ahamya ko n'ingamba dukomeza dufata iminsi izagenda iza n'ubundi tuzagenda kuko ubu noneho tubasha kubabona tukabona aho bakorera bambuka rero umupaka ntitwamenya ngo ni kanaka ariko tubafatira iyo turi gukora ayo ma survey yacu niho tubafatiramo tukaba twabapima tukamenya uko bahagaze nabo tugakomeza tubaha inyigisho ituma nanone bakomeza kwirinda mu karere ka Rubavu mu mirenge yose habarurwa abakora uburaya bagera ku 3,500 no ku rwego rw'igihugu bari ku ijanisha rya 35% ubwandu bwa virusi itera sida mu mibare rusange riri ku ijanisha rya 3% ry'abaturage bose muri rusange. Jean-Vic Kamanzi, PTN TV, mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda.